Rero icyo turasabwa turasabwa ibiko muri kubireba icyo ndakira na madetsi dukundugameze aya ni meza afite isukari kandi akize afite umubiri akamaro ubwinozo kari nkoreshaga muri makeya yo cyakumugati buryoshye buryohereye rero agayo udafite gano madetsi washiramo ubuki nta kibazo ariho gano mugaboneza kumugati gatuma umugati udasa n'umweru fata kuri ya kuri usanzwe dukoresha ino fumwe njizemo ntabwo nkunda kuyikoresha amaga ntayikoresha nuko itagira urenda kandi ntabwo ari nziza ku mubiri buriya itumye nyikoresha ni ukubera mfite imbuto z'ibihwagari nkagira n'ibikatu byavuye muri ya mande nkagira n'amadeti ubwo ibyo ngibyo byo tumye nshyiramo ifu y'umweru kandi bitumaga na gitubura ikora mu mugati kandi kuba mfite ibinyampeke byuzuye urukumba birafasha uriya mugati uba wuzuye maze ushyiramo ifu y'umwenge ushyiramo bya biheri twakuye muri ya mande muri ya mata twakoze ikindi ndafata za mpeke zishyiremo nazo ikindi ndafata gitubura ndafata ikiyiko cya gitubura nongera nshyiramo akunyu kuko umunyu wiganzaga ndakoresha icyo kikiriko icangira hamwe byose ubwato uruzuye ufite impeke zihagije ku buzima bwiza arya neza ateguye n'amavuta yerayo njya gushyiramo amavuta yerayo amadetsi gakwiye kubanza gashyirwa mu mashini ngo nagashyize mu mashini reba ukuntu gavuyemo gameze ukuntu havuyemo imeze ubwo nagiye kwishyira muri ya fu nateguye hamwe iyo ufite amadetsi gahagije nta kibazo wagakoresha gonyine waba udafite gahagije kongeramo utuzi umugati guranoze yagurandi ku mungu ubwo muri ndavara mu migati ibiri ni amavuta yari ngiye gusuka hejuru kugira ngo uzamuke neza kabisa kandi uboneye neza twikira rero n'agatambaro nateguye ngo nyuma y'iminota 20 ndaza kugureba ndebe uko ndugura bagumeze rero wa mugati wacu rero iminota twihaye irashize katu twikurure urukubona ukuntu watumbye ushaka wareka gukiyongera numvise nta kibazo njye gushyira muri oveni kuri 375 hari abantu benshi batsinze ipfaga ibiryo Yohana umubatiza ubwo yari mu butayu umuhanuzi Danyeli yigomye ibiryo by'ubwami intumwa Pawulo nawe yagize kwirinda hari abantu benshi batsinze ipfaga ibiryo Yohana umubatiza ubwo yari mu butayu umuhanuzi Danyeli yigomye ibiryo by'ubwami intumwa Pawulo
mano yagize kwirinda tekereza imirire ndetse n'iminywere yawe niba wagira mu ijuru ugasangira n'abaho ntibica amasaha kandi bagira gahunda ukwiriye kutaza ukiri hano ku isi.